amafaranga nagusabye ibindi tuzingira Dubai so kibindi ubivuga wasohotse urangiza neza abona mugenda ese tugenda ahubwo ari wowe kanuka kajije ushobora gutandukana n'uwo so mama so kavuba hasoni mu rugo rwanje eh mureke disi nazibonye abagaragwe bakaza bakankubita bitonde ni ubwose ubu shukubutesha No, Kuki wowe utari wambwiye ko atari Matias? Dore karabaye.
kuki utabimbwiye se ukaba warutumye ngiye kumwahuka karokimbe karahi ariko uzi nibindi ni hahandi bora rongiye ukimara kugongara gisya nta itapfa byarambabaje cyane ageza hangaha neza neza ngiye kumubona agenda mba numva ndi kuribwa hano uzubwoba nagize nyimara kumugonga ariko warakoze kumfunguza byari ngombwa ariko tugomba kugira icyo dukora oya ibyo gukora byo narabitangiye icyo gukora naragitangiye ubu ngubu ndakorana n'inzego zishinzwe iperereza urumva ku buryo nitumara kukusanya ibimenyetso simusiga byose azahita atabwa muri yombi ako kanya akamufunga direkiti ariko urabizi nubwo naza harwariye mu bitaro ariko naramubonze pe urabizi naramwumvishije kuko naramubaje aramubabaje se keretse yaza kuba yarapfunguze buretse gatoni itavunitse Alo? Ei, nibyo? Umuntu ugomba kunshakira ni umuntu ugomba kujya amenya ibintu mbere yuko biba urumva? Yego. Akabimenya mbere yuko biba ibyo bakoze byose bi icyo ari cyo cyose mbese ikintu kikajya kuba twamaze kukimenya. Hanyuma ikindi rekajya ku ruhande mubwiye. Ninja nukomeje guhakana ibyo nkubaza ariko urashaka kubaza gomeje kandi ubwize ukuri ntikumvikana nukomeje kubwiza ukuri rwose nta kintu na kimwe nize guhisha kabisa ibyo byose nta kintu nize guhisha biravuga kuwishe kabiri kandi mwafatanyije kumwica ni wawe aho bantu bakubwira ko twafatanyije kwica kabiri ahubwo nibo bamwishe nabo buri gihe undarengana ahubwo yaba ari we umufata mukabafunga fande njyewe undarengana pe mwongeye kuba mufunze niyo ni gukusanya ibimenyetso kandi ibimenyetso ufite ngewe birahagije nifite nifite agasafari nzaba ngiye muri business safari urashaka kugira ngo niyo ncike nkuko wishe kabiri igihe ugahita utoroka kuko nari mfite urugendo ndagenda ndongera ndigarura uretse kuko naba nahishe kabiri igihe nkongera nkigarura fani kuko sida ningana kuki safari ndashaka n'umugabo w'umugendera uri mabosi nunajya haruka ariko afande ndarengana pe haruka tugende afande rwose ah wewe uri mama uje kuba murandenga ikibazo cyenda zadukurikira afande mu biryo nashyizemo ubu igisigaye rero
kuri Alex yafite umutima ukomeye nk'uw'inyamaswa. Uko ashobora gukora ibintu abantu batatekereza. Mugabo, buriya ngiye byandenze. Uzi ko mupagase ari we wambereye igitambo. Ese ubundi buriya arabaho. Umuntu araza kubaho yatakaje amaraso menshi ariko araza kubaho. Ko nabimenyesheje polisi buri gukora iperereza bari ko bamufata. Cyakora ngiye muga ntakubishye. Buriya ngiye nafashe umwanzuro. Ntabwo tugomba kurara hano. Ko tugumye muri ibi bitaro. Legisi ufite ubugome bungana kuri ashobora kugaruka agakora ibindi bitaro. Uramubona ukamubona nk'ubumuntu. Njye ndamubona nk'umwicanyi ruharwa. Ntabwo naguma aha ngaha. Njye kubona nita ku bandi barwayi ngo turasubira. Njye byandenze. Wala ngumugire la kuva naba fande mu gipolisi wala n'umwana yemeza nawe uraretse washimije kuryo la tebwo yesiri namamvye kutakwitira kuko nawe byangoreye ni byinshi ngiye tereke n'ibyo kwitura byange byo kugira ngo birabyo nakaze kubagabo nahara n'ubuzima bwanjye bwose ariko kibasumba kayo rwose ntongere kibaza mu buse aho gusa shi kadogwari ko tatebwika ubwagiye muri defense hose gusa police hose muri defense okay ngaho nyaka igikone kiringa tegure ikawo ushaka kwigora kwene uri nagaro kwigora shiri Nanambe kwigora rwose kuko ariko nari nimba bishaka dore gaca muri muryango gata mu muryango nyuma urabona igikonana kiri ntabwo umuntu abikugora ni urugenye ntabwo mushaka kwe mwana nakufa kabisa Kudubite. Ni byiza. Wafashe kaje kandi ukazana amazi. None se ubundi hari abaruri mu biki? Ntacyo, genze n'amazi. Ntacyo? Ni ntacyo. Mwana mo. Come back. Augushiri. Haramwe na depoje baramamagaye. None sigara ngo icyayi ndagaruka n'igoro. Yego. Ugiyendera ku mutima. Ukora saho kumbe mu byo gupfa. Sibyo? Sinago ndi mutime zahita mbanga. Kweli? Ah. Nabyi cyayi byo. Reka ndenye hati ndakatari wagitetse. Sashirikanye sasa. Wow.